Elie ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo, rikaba risobanura ngo Imana irakomeye. Amwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa aba Elie harimo Lelo, Lalus, Lulu, Eliza, Shane n'andi menshi. Mu bizirira mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare 22 ari wo w'amahirwe kuri ba Elie. Izina Elie ryarakunzwe cyane mu myaka itandukanye, aha twavuga nko hagati y'umwaka w'1880 n'umwaka w'2019, aho abasaga 49,000 biswe izina Elie. Nk'uko urubuga Baby Names rubigaragaza, ngo mu bana bavuka ku mwaka abasaga 350 muri bo bitwa izina Elie. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba Elie. Elie akunze kuba arangwa n'ubwitonzi ndetse akunze kuba ari n'umunyabwenge, akunze kuba azi gufata icyemezo kandi azi kubana neza n'abandi. Elie kandi akunze kuba afite umwihariko wo kuba umukozi wa wundi ukorana umwete, ndetse yishimira kurebwa mu muhanda ndetse no kwiharira ibitekerezo muri sosiyete. Elie kandi akunze kuba ari umuntu ufite ubushake bukomeye, udatezuka kwihangana kugira ngo agere ku bisubizo ashaka. Elie akunze kuba atekereza kuri buri kintu kugeza ku tuntu duto, ndetse ni umuntu ukunze gusanga atunganye. Akunda umuryango we bitangaje, akunze kuba kandi ari na wa muntu utuje cyane kandi w'inyangamugayo, akanga ikinyoma ndetse burya ngo akunze kuba ari indahemuka cyane. Nubwo atuje ariko ntabwo azi kugenzura neza amarangamutima ye ku bijyanye n'urukundo. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Elisa Maha, Umunyamerika wavutse mu 1955, akaba yaramenyekanye cyane kubera gutunganya filime. Zimwe muri filime yakoze harimo iyitwa The Immortals yo mu 1995, 20 Dates yo mu 1998, Top of the World yo mu 1997, Scar City yo mu 1998, ndetse n'izindi nyinshi. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Elie, twifashishije imvuga zitandukanye zirimo Le Prénom ndetse na Baby Names.